Ese ashimwe turabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Dukomeje n'ubundi ibi byigisho bitwereka ibyahishuwe ukuntu byigaragarije mu itangiriro kubw'umugambi w'Imana. Imana yari izi neza yuko itorero ryayo rizatangira mu gihe cy'itangiriro kuva ku kuremwa k'umuntu, ariko n'iherezo ryaryo. Nk'uko twabibonye mu byigisho byatambutse, abantu benshi ntabwo bashaka igitabo cy'ibyahishuwe, ntabwo abantu bageze naho batanemera n'ibyanditswe muri cyo, cyane yuko kuba ari igitabo gisa n'ikizimije bisaba ko kigwa hifashishijwe ibitabo by'umwuka w'ubuhanuzi, bituma abantu bamwe bagera ubwo batemera ibyanditse muri icyo gitabo cy'ibyahishuwe. Imana yatugiriye ubuntu rero muri no byigisho, ni inzira y'Imana yo kugira ngo tumenye tuti ese ibyahishuwe byigaragarije bite mu itangiriro. Isano ikomeye hagati y'igitabo cy'ibyahishuwe n'itangiriro nibyo byigisho turimo turareba, kandi Imana n'ubundi irakomeza kutuyobora nk'uko yanatuyoboye no mu bihe byatambutse. Reka mbere yuko twiga kino cyigisho nk'uko bisanzwe duce bugufi dusaba Imana kugira ngo itwigishe, maze dusenge Imana. Uwiteka Mana yacu, Mana igira neza, turagushimiye cyane, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Tugushimiye ijambo ryawe wandikishije, tugushimiye ko muri ryo harimo washyize inama y'agakiza yose, ukadusobanurira n'iby'imigambi yawe, ishimwe n'icyubahiro byawe. Tugushimiye ko ijambo ryawe ritibeshya, wavuze ko ijambo ryawe ritazagaruka ubusa, ni by'ukuri koko. Turakwinginze ngo uze utwigishe, kandi ku musozi w'icyigisho ufashe umuntu wese ugikurikiye abashe gufata icyemezo gikwiriye, afatira ubugingo bwe cyo kwitegura mu gihe nk'iki. Tusabye Imana Data mu izina rya Yesu, amen. Tugiye kwigana icyigisho kiboneka mu itangiriro igice cya 5. Umutwe w'amagambo w'icyo gitabo uravuga ngo urubyaro rwa Adamu. Nk'uko twabibonye turi kwiga igitabo cy'itangiriro, ariko ibyahishuwe ukuntu byigaragariza mu gitabo cy'itangiriro. Urubyaro rwa Adamu. Urubyaro rwa Adamu haranditse ngo tugiye gusoma iki gice cyose. Niturangiza turebe uru rubyaro rwa Adamu, ubutumwa nge namwe twakuramo mu gihe nk'iki, kandi bujyanye n'icyo Imana yavugiye muri urubyaro rwa Adamu. Urubyaro rwa Adamu haranditse ngo iki ni igitabo cy'urubyaro rwa Adamu. Ku munsi Imana yaremeyemo umuntu afite ishusho y'Imana, niko yamuremye. Umugabo n'umugore niko yabaremye, ibaha umugisha, ibita umuntu ku munsi baremeweho. Kandi Adamu yamaze imyaka 130 avutse, abyara umuhungu ufite ishusho ye usa nawe, amwita Seti. Amaze kubyara Seti, Adamu arongera amara imyaka 800, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. 5, iminsi yose Adamu yaramye ni imyaka 930. Adamu agenza gute? Adamu arapfa. Bibiliya ihereye ku muntu wa mbere witwa Adamu, ukuntu Imana yamuremye. Bibiliya bitubwiye, ntabwo batubwiye ngo Adamu yabyaye Kayini, ntabwo batubwiye ngo Adamu yabyaye Abeli. Kuki bavuga ngo Adamu yabyaye Seti? Nuko iki gice kigiye kutwereka icyitwa urubyaro rw'abakiranutsi, duhereye kuri Adamu nk'umuntu wabaye umukiranutsi wa mbere. Ubasha gute wibaza utese Adamu yabaye umukiranutsi wa mbere ate? Kandi Baroma 5 no mu bindi bitabo byinshi bya Bibiliya batubwiye ko Adamu ari umuntu icyaha cyakomotseho, icyaha cyazanywe mu isi n'umuntu umwe nk'uko biri bivuga, ariko Adamu nyuma yaje kwihana. Ko batatubwiye Kayini, ntibatubwira Abeli, ahubwo gatatubwira ngo Adamu yabyaye Seti. Ni ikimenyetso cy'uko iki gice cya Bibiliya kigiye kutwigisha urubyaro rw'abakiranutsi tuvuye kuri Adamu. Adamu, Bibiliya iravuga ngo ni ijambo risobanura umuntu. Usomye mu gitabo cy'itangiriro igice cya 3, ni kuri page ya 3 muri Bibiliya zo mu 1950, hasi mu busobanuro bw'amagambo haranditse ngo Adamu risobanurwa ngo umuntu. Adamu rero bisobanura umuntu, ni ukuvuga ngo tugiye kwiga amateka y'umuntu, ariko umuntu wagiye utangira nkanjye nawe, ariko agasoza urugendo rwe akiranutse. Bibiliya niko igaragaje. Adamu rero batubwiye ko yabyaye Seti. Amaze kubyara Seti amara imyaka 800, ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Nyuma yaho Adamu amara imyaka 930, Adamu arapfa. Ni ukuvuga ngo Adamu ni umukiranutsi, yabayeho afite gukiranirwa, ijambo ry'Imana rabitubwira. Nyuma yaho aza gusoza urugendo rwe ariko ari umukiranutsi. Kuki tugiye kwiga iki gice nk'urubyaro rw'abakiranutsi? Intambara ikomeye, igitabo cy'itorero, igitabo gitoya, page 452, baratubwira amagambo atangaje kuri uyu mugabo witwa Adamu. Ni icyigisho cya 40 cyitwa gutabarwa k'ubwoko bw'Imana. Intambara ikomeye, page 452, icyigisho cya 40 cyitwa gutabarwa k'ubwoko bw'Imana. Baratubwira ngo iki, haranditse ngo
nyuma yo kwirukanwa mu murima wa Edeni, Adamu yagize imibereho yuzuyemo imibabaro n'agahinda ku isi. Ikibabi cyose cyahungukaga kikagwa hasi, igitambo cyose cyavushwaga amaraso, guhinduka kose kwabaga ku kiremwa cyose, inenge yose yabonekaga ku butungane bw'umuntu, ibyo byose byajyaga bimwibutsa icyaha yakoze. Muri ya myaka 930 batubwiye, ikintu cyose cyo guhindagurika kw'ibintu byabaga ku isi byari icyigisho kuri Adamu kimwibutsa icyaha yagenje gute, icyaha yakoze. Yihebeshejwe cyane no kubona gukiranirwa kumukomokaho gukomeza kwiyongera. Bavandimwe banjye, ntabwo Adamu yabonaga isi iri kurushaho kuba nziza nk'uko abantu bo muri kino gihe babivuga, ahubwo mu myaka 930 yamaze yabonaga ngo ibi biri kurushaho kwiyongera. Yihebeshejwe cyane no kubona gukiranirwa kumukomokaho gukomeza kwiyongera, maze nk'igisubizo cy'imiburo yari yarahawe agahora yumva ibyaremwe byose bimushinja kuba ari we nyirabayazana. Aya magambo narayakunze cyane. Ntabwo Adamu yavuze ngo nyirabayazana ni umugore wamuzaniye itunda. Ntabwo Adamu yumvaga ko nyirabayazana w'ikibazo isi ifite ari inzoka yaje igabashuka. Nta nubwo nyirabayazana yumvaga ari Imana yabaremye kandi izi neza ko ibyo byose bizabagwirira. Ahubwo intambwe ya mbere yo kujya mu munyabyaha atsinda icyaha ni uko yumva ko icyaha ari we giturukaho. Adamu mu myaka yamaze yumvaga isi ikibazo ifite, uko gukiranirwa kurushaho kugenda kwiyongera, byose biri kugenda bimwibutsa ko ari we nyirabayazana. Nshuti zanjye, ntabwo isi iri kurushaho kuba nziza, ahubwo isi iri kurushaho kuba mbi. Ntabwo ibintu biri kurushaho kugenda biba byiza. Bisa naho mu bigaragara ibintu biri kuba byiza. Abantu bari kubona amafaranga, abantu bari kubaka, abantu bari insengero zirimo zirubakwa, amakorari gutera imbere, iterambere ririmo riragenda riza. Ntabwo ibyo bintu byerekana ko ibintu biri kuba byiza, ahubwo gukiranirwa niba kwiyongera. Ibyo bintu bigomba kudutera ikibazo nk'icyo byateye Adamu. Nta n'ikintu twabihinduraho. Hari icyemezo twafatira ubugingo bwacu nk'icyo Adamu yafatiye ubugingo bwe, anacyo tugiye kureba hano hasi Adamu yakoze. Adamu amaze kubona ibibabi biri guhunguka, nta mbaraga yari afite zo kugira ngo ibibabi byere guhunguka. Adamu amaze kubona ibiti birimo biragwa, nta bushobozi yari afite bwo kugira ngo abuze ibiti kugwa. Adamu amaze kubona inyamaswa ziri kuryana, nta bushobozi yari afite bwabuze inyamaswa kuryana. Adamu amaze kubona abantu basigaye bicana, cyane uhereye ku bana be babiri bavutse bwa mbere, nta bushobozi yari afite bwabuze abantu kwicana. N'uyu munsi isi iri kwangirika mu ngeri zose, nta bushobozi dufite bwatuma duhagarika ibyo bintu. Abantu baribaza bati, ibyamuka ko tubona birimo biragenda bikendera mu itorero, nta bushobozi uzigera ugira bwo guhagarika ibyo bintu. Ikintu wakora ni nk'icyo Adamu yakoze. Adamu amaze kubona ibyo bintu ari we nyirabayazana, yafashe icyo cyemezo. Ijambo ry'Imana ritubwira ngo Adamu yicishije bugufi kandi yihanganye, uwo mutwaro w'igihano cyo gukiranirwa yawumaranye hafi imyaka 1000. Hanyuma yihannye icyaha cye abikuye ku mutima. Amen. Hanyuma yihannye icyaha cye abikuye ku mutima, asigara yiringiye gusa umukiza wasezeranyijwe, maze apfana ibyiringiro byo kuzuka. Imana ishimwe cyane. Adamu tubwiye yuko nubwo ari we nyirabayazana w'ibibazo byose byagwiriye isi, nubwo yumvaga yuko mu myaka 1000 yayimaze afisa n'ufite agahinda k'ibyo yakoze, ariko yasoje urugendo rwe neza. Batubwiye ukuntu yirukanwe muri Edeni, barangije basoje batubwiye yuko amaze kubona ikibazo isi ifite, yahise afata icyemezo kimwe, aravuga ngo nubwo ibintu byangiritse mbasha kwifatira icyemezo cy'ubugingo bwanjye njyewe nkihana. Niyo mpamvu rero iki gice cya 5 tujye kwiga ntabwo ari igice kireba urugendo rw'abanyabyaha nk'uko abantu iteka barebera Adamu mu itangira ry'urugendo rwe, ariko ntibamurebere mu isoza ry'urugendo rwe. Bisa naho Adamu batubwiye yuko yapfuye afite ibyiringiro. Ni ukuvuga ngo kuva kuri uyu muntu wa mbere tugiye kwiga n'abandi bantu bose bagiye bapfa, turaza gusanga yuko ni abantu bagiye bapfana ibyiringiro muri Kristo bitewe n'uko babaye mu isi y'ibintu byadogereye, ariko basoza bafashe icyemezo cyiza kandi bapfana ibyiringiro. Ni ukuvuga ngo uru rubyaro rw'abakiranutsi tugiye kureba kuva kuri Adamu, ntabwo tugiye kureba Adamu nk'umunyabyaha, ahubwo tugiye kureba Adamu nk'umukiranutsi, umuntu watangiranye ibyaha ariko agasoza apfanye ibyiringiro nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye mu gitabo cy'intambara ikomeye. Adamu amaze kubyara Seti, batubwiye yuko yabyaye n'abahungu n'abakobwa, amara imyaka 930, arangije Adamu arapfa. Ni ukuvuga ngo yapfuye ari umukiranutsi, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umurongo wa 6, Seti yamaze imyaka 105 avutse abyara Enoshi. Amaze kubyara Enoshi, Seti arongera amara imyaka 807 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Seti yaramye ni imyaka 912 na Seti nawe arapfa. Ibi bintu biratangaje. Ntabwo batubwiye urubyaro rwo kwa Kayini, kandi Kayini yari mukuru wa Seti, ahubwo batubwiye kuva kuri Adamu duse twigira kuri Seti nk'ikimenyetso cy'uko turi kwiga urubyaro rw'abakiranutsi. Seti nawe ni umukiranutsi. Ijambo ry'Imana riravuga ngo Seti bisobanura gushumbushwa.
kubera ko imana yari imaze gushumbusha Adamu, umukiranutsi wa mbere warapfuye ari we Abeli. Seti rero nawe abyara Enoshi. Umurongo wa 9, Enoshi yamaze imyaka 90 avutse abyara Kenani. Amaze kubyara Kenani, Enoshi arongera amara imyaka 815 abyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Enoshi yaramye ni imyaka 905, Enoshi arapfa. Muntu kuri iki cyigisho ndagira ngo ubasha kwibwira uti ariko asahari kuki Alain ari kudusobanurira ibintu by'abantu bagiye bapfa ni icyo ashaka kutwigishamo hano. Ndagusaba gukomeza kwiga, turaza kureba icyo Imana ashaka kutwigisha muri kano kanya. Enoshi bivuga umuntu wahabye. Enoshi bisobanuye umuntu wahabye. Dore kuri Adamu twabonye umuntu ugusumbushwa, ariko n'umuntu amaze gusumbushwa arongera arahaba. Umuntu amaze gukora icyaha tuzi ko Imana yazanye incungu ari Yesu Kristo, ariko Imana imaze gutanga Yesu Kristo n'ubundi abantu barakomeje barahaba. Reka dukomeze turebe umurongo wa 12. Kenani yamaze imyaka 70 avutse abyara Mahaleli. Amaze kubyara Mahaleli, Kenani arongera amara imyaka 840 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. 14. Iminsi yose Kenani yaramye ni imyaka 910, Kenani nawe agenza gute? Kenani arapfa. 15. Mahaleli yamaze imyaka 65 avutse abyara Yeredi. Amaze kubyara Yeredi, Mahaleli arongera amara imyaka 830 abyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Mahaleli yaramye ni imyaka 895, Mahaleli nawe agenza gute? Mahaleli nawe arapfa. Bisa naho kuva kuri Adamu Imana iri kugenda itwereka urubyaro rw'abakiranutsi ukuntu bagiye babaho n'ukuntu bagiye basoza urugendo rwabo. Abakiranutsi bagiye babaho bagatunganira Imana, ariko nyuma yabo bakagenza gute? Bagasoza urugendo rwabo bapfuye. Tugeze ku murongo wa 18. Yeredi yamaze imyaka 162 avutse abyara Enoki. Amaze kubyara Enoki, Yeredi arongera amara imyaka 800 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Umurongo wa 20. Iminsi yose Yeredi yaramye ni imyaka 900 cyangwa se 962, Yeredi nawe agenza gute? Yeredi nawe arapfa. Kuva kuri Adamu kugera kuri Yeredi turi kubona yuko aba bantu bose bagiye babyara abahungu n'abakobwa, ariko bigasa naho iyi nzira y'abakiranutsi hari umuntu umwe uri kugenda yikomeza, ariko nubwo uyu muntu yakomezaga inzira y'abakiranutsi yasozaga agenje gute? Apfuye. Umurongo wa 21. Aha rero no tugiye gutinda. Enoki yamaze imyaka 65 avutse abyara Metusela. Amaze kubyara Metusela, Enoki agendana n'Imana imyaka 300 ayibyaramo abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Enoki yaramye ni imyaka 365, kandi Enoki yagendanaga n'Imana ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye. Enoki bisobanuye ngo kumvira amategeko y'Imana ukageza ku gupfa. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Enoki bivuga ngo kumvira, obedient unto death, kumvira nubwo byagusaba kugenza gute? Nubwo byagusaba gupfa. Kubaha amategeko y'Imana, kumvira amategeko y'Imana nubwo byagusaba gupfa. Enoki tujye kumutindaho. Kubera iki? Uyu mugabo afite amateka atandukanye n'abandi bantu bamubanjirije uhere kuri Adamu. Kuva kuri Adamu kugera kuri Yeredi se wa Enoki, bisa naho abandi bantu bose barabakiranutse. Twabibonye mu ntambara ikomeye, Adamu yasoje urugendo rwe neza. Burya n'abandi bagiye basoza urugendo rwabo neza. Ariko Enoki mu izina rye hajemo ikintu gikomeye kivuga ngo kuva kuri Adamu kugera kuri data Yeredi, abantu bose bagiye basoza urugendo rwabo bapfuye. Nanjye ngomba kumvira Imana nubwo byansaba gupfa. Ariko biratubwiye ngo ntabwo Enoki yapfuye, ahubwo Enoki yasoje urugendo rw'Imana igenje gute? Imana imwimuye. Uyu muntu tugiye kumutindaho bikomeye cyane. Kubera iki? Kubera ko afite umwihariko utandukanye n'abandi bantu bose. Afite umwihariko utandukanye na Metusela wamukurikiye, na Lameki, na Nowa waje kuzavuka hanyuma. Nyuma ya Nowa turabizi yuko iki gitabo igice cya 5 kirangira kuri Nowa. Bibiri tubwiye yuko amaze kubyara abana 3 ari bo Shemu, Hamu na Yafeti. Bahita batubwira ibyakurikiye, abantu bababi cyane. Imana ibona yuko igomba kuzarimbura abantu ibarimbuje umwuzure. Rero iki gice tugiye gutinda kuri uyu muntu kubera ko afite umwihariko. Afite umwihariko udasanzwe. Enoki ibyo biratangaje. Ntabwo Enoki Bibiliya itubwiye ngo yasoje urugendo rwapfuye, ahubwo Bibiliya itubwiye ngo Enoki yasoje urugendo rwe Imana imwimuye. Reka turebe icyo ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Enoki kuba yarasoje urugendo rwe adapfuye,
ese byaba bishatse kuvuga iki? Ese kuki uyu muntu tugomba kumutindaho cyane? Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page 43 mu cyigisho cya 6 kivuga seti igihe abantu bahindukiraga Imana, ariko mu gitabo gishyashya cy'itorero haranditsemo ngo ni Seti na Enoki, n'ubundi ni igice cya 6 haranditse ngo, niyo magambo asoza kino cyigisho page 43 ku ngingo ivuga ngo Enoki yimirwa mu ijuru. Handitsemo amagambo meza cyane, tuyahuje nayo mu ntambara ikomeye, tukayahuzana hano muri Bibiliya, agiye guta twereka kuki nge namwe tugomba gutinda kuri Enoki. Reka mbabwire ngo iki cyigisho kirareba buri muntu wese, yaba ari umupagani, yaba ari umudventiste, yaba ari umuntu wumva ari mu rugendo rw'inzira y'Imana, yaba ari umuntu wumva ataratangira urugendo. Icyigisho kiramureba. Kubera iki? Tugiye kutwereka ikintu gikomeye dukeneye kwiga mu gihe nk'iki. Twibukiranya yuko turi guhuza ibyahishuwe mu itangiriro. Haranditse ngo kubwo kwizera, abakurambere n'abahanuzi page 43, kubwo kwizera Enoki yarimuwe ngo adapfa, kuko yahamijwe atarimurwa yuko yanejeje Imana. Imico yo kubaha Imana k'uwo muhanuzi ari we Enoki, imico yo kubaha Imana k'uwo muhanuzi yerekana urugero rwo kwera rukwiye kugerwaho n'abazaba bacungwe ngo bakurwe mu isi igihe cyo kugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Aya magambo ndifuza ko tuyatindaho cyane. Imico yo kubaha Imana k'uwo muhanuzi ari we Enoki. Imico yo kubaha Imana kwa Enoki ntabwo ari amateka, niko batubwiye, ahubwo imico yo kubaha Imana k'uwo muhanuzi kwerekana urugero rwo kwera rukwiriye kugerwaho n'abazaba bacungwe ngo bakurwe mu isi igihe cyo kugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Batanzemo n'isomo ryo mu Byahishwe 14 umurongo wa 3 kugira ngo biduhamirize neza yuko abantu bagomba kuvanwa mu isi bakajya mu ijuru. Abantu bagomba kuba biteguye kugaruka kwa Kristo bwa kabiri, bagomba kuba bari ku rugero rwo gukiranuka nk'urwo Enoki yaragenje gute. Enoki yarariho. Rero tugeze aha, ubu nibwo tugiye gufungura icyigisho cyacu. Ubasha guhita wibwira uti, none ko twahereye kuri Adamu tukaba twakomeje gusoma tukagera kuri Yeredi n'abandi, n'ubundi twabwiye ko Enoki yabyaye Metusela. Metusela yamaze imyaka 969 nawe arapfa, apfa abyaye Lameki. Metusela biravuga ngo urupfu rwe ruzazana iki? Ruzazana Lameki na Nowa. Lameki bivuga imbaraga, Nowa bikavuga uburuhukiro. Bishushanya yuko urupfu rwa Kristo rwagombaga kuzana imbaraga ndetse rukazana n'uburuhukiro. Iyo umuntu yizera iby'urupfu rwa Kristo, Kristo amuha uburuhukiro muri we, akamuha n'imbaraga zo kunesha icyaha. Hari abantu bavuga ngo bizeye Yesu ariko bakaba badafite imbaraga zinesha icyaha, cyangwa bakaba batararuhukiye muri Kristo. Ijambo ry'Imana ritari ricaho abantu iteka kubera ko rigaragaza ko bene uko kwizera niko abadayimoni, n'abadayimoni bizera Imana, ariko ntabwo Imana yatumye uko kwizera kwabo gutuma badahinduka abadayimoni. Rero tugiye kwiga kuri uyu muntu witwa Enoki. Kubera iki? Abakurambere n'abahanuzi baratubwiye ngo ntabwo imico ya Enoki isoreza mu mateka yo kuba Enoki yarabayeho nk'abandi bantu. Oya da, ahubwo abantu biteguye kugaruka kwa kabiri kwa Kristo bagomba kuba bafite imico yaranze Enoki. Ubu rero nge namwe twiteguye kugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Reka mbabwire ikintu kimwe, nizera nashidikanya yuko Yesu ari hafi cyane kugaruka. Wenda Imana izaduha igihe tugenzure turebe ubuhanuzi nanone mu gusohora kwabwo nk'uko twabonye mu byigisho byatambutse. Ariko tugirebye uyu munsi duhagaze mu buhanuzi, ijambo ry'Imana riratwereka yuko Yesu ari hafi cyane kugaruka, ndetse byashoboka ko twebwe ino generasiyo ya nyuma y'abariho Yesu azaza agasanga bamwe muri twe bakiriho. Mubasha kuvuga mutari ariko ale ibyo na Paulo yarabivugaga. Yego rwose ijambo ry'Imana mu byashira tubwira ngo abantu biga ubuhanuzi bw'icyo gitabo batabona ko igihe cyo kuza kwa Yesu kigeje gute, kiri bugufi. Ariko ntabwo ari no kwishingikiza gusa kuba kiri bugufi, ariko urebye ubuhanuzi bwavuzwe mu gitabo cy'intambara ikomeye, igitabo abantu benshi batagishaka kwiga. Kuba wagishaka cyangwa ntugishake ntabwo bibuza ko ibyo byanditswe muri cyo bigomba gusohora. Abantu bagishaka, ndetse hari intambara nyinshi cyane kuri cyo, ariko ntabwo bizabuza igitabo cy'intambara ikomeye ibyanditswe muri cyo yuko umunsi ku munsi, itariki ku itariki, umunota ku munota, ibyo igitabo cy'intambara ikomeye cyavuze birimo birasohora. None bavandimwe, dushingiye ku buhanuzi ukuntu biri gusohora, urebye amakuru y'ukuntu iyi saha ibintu mu isi biragenda bikurikirana, ukarebera hanze, ndavuga mu nzego za politike, Kiliziya Gatolika n'inama irimo irakora, ukarebera kuri climate change yavuzwe nk'ihindagurika ry'ikirere, icyo bizazana nk'itegeko ry'icyumweru, ukareba ibyo gushaka kwa Amazon n'ibindi, ukaza mu itorero ry'Imana ry'Abadventiste umunsi wa karindwi, itorero ryasigaye, ukareba naryo ukuntu riri gusohoza ubuhanuzi bw'ibyo ryavuzweho. Nta kabuza bitabikwereka yuko Yesu ari hafi cyane kugaruka, kandi ndabizi neza yuko bamwe muri twe Yesu agiye kuzaza agasanga tukiri maso.
niba Yesu azaza agasanga turiho tukaba tumwiteguye, tubwiwe yuko ntabwo tugomba kwitegura uko tubyishakira, ntabwo tugomba kwitegura uko tubyumva, ahubwo tugomba kwitegura turi ku rugero nk'urwa Enoki. Abakurambere b'abahanuzi paji 43 niko yavuze. Imico yo gukiranuka yaranze uwo muhanuzi igaragaza urugero rwo kwitegura abantu bazaba biteguye kwa kabiri kwa Kristo bazaba ariho. Ubwo rero abiteguye kwa kabiri kwa Kristo, niba ari nge nawe, dukeneye gukura intege zacu kuri twebwe, ahubwo tukazanga ku byanditswe kugira ngo bitubwire ngo Enoki yari afite ihe mico, nabasha ne kuyigira, niba nayifite nayisengera nte. Niyo mpamvu nababwiye ngo icyigisho kirareba buri muntu wese tugiye kwigana. Ubundi hari icyigisho biba bireba abantu batangiye inzira y'Imana, ariko icyigisho kigiye kirareba buri muntu wese n'umuntu utaratangira urugendo. Hari abantu bibwira ko bari mu nzira y'Imana, ariko uramutse usanze utari mu nzira y'Imana, icyigisho kirakwereka inzira kandi ntacyo byabitwaye usitangira urugendo uyu munsi. Uramutse uyirimo nanone kirakwereka ukuntu wayikomeramo. Uramutse wanashidikanyaga ukaba utari ufite ibihamya bigwamiriza yuko uri mu nzira, icyigisho kiragukomeza kikwereka yuko ugomba gushorera imizi muri Kristo nk'uko Pawulo yajyaga yandika. Uramutse nabwo wumva rwose wari ufite kutizera ibijyanye na pozisiyo yerekana abantu b'Imana bo minsi yanyuma, bibaza uti ahari muri buri toro harimo umugeni, ndagira ngo ngo iki cyigisho kirakumara amatsiko kandi kiraguha igisubizo kuri icyo kintu ku buryo kiri bukoreho urujijo. Niyo mpamvu nakubwiye umuntu w'Imana ngo ubere maso ubugingo bwawe. Imico yaranze uyu muhanuzi igaragaza urugero rwo gukiranuka abantu biteguye kwa kabiri kwa Kristo bazaba ariho. Nta nubwo bavuze kuza kwa Yesu kugira ngo atazagira ugoreka avuga ngo byari ibintu byakuza kwa Yesu bwa mbere. Oya, ni ukugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Abantu bazava mu isi bakajya mu ijuru bagomba kuba bameze nka Enoki. None imico yaranze Enoki ni iyihe? Imico yaranze Enoki ni iyihe? Reka turebe ahantu hose muri Bibiliya handitse Enoki. Dusaba Imana kugira ngo ituyobore, idusobanurire muri buri somo umuco waranze Enoki. Isomo rya mbere rivuga kuri Enoki ni iri twamaze gusoma mu Itangiriro cya 5, duhere ku murongo 21 tukageza ku murongo 24. Hatubwira ikintu kihariye Enoki yadasangiye na Adamu, ntagisangiye na Seti, ntagisangiye na Enoshi, ntagisangiye na Mahaleli, ntagisangiye na Yeredi, ahubwo bigasa naho ari Enoki wenyine wihariye iki kintu. Iki kintu ni iki? Itangiriro 5:21 aranditse ngo Enoki yamaze imyaka 65 avutse, abyara Metusela. 22 amaze kubyara Metusela, mukurikire neza, Enoki agendana n'Imana imyaka 300, abyara n'abahungu n'abakobwa. Iminsi yose Enoki yaramye ni imyaka 365, kandi Enoki yagendanaga n'Imana ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye. Aha harimo ikintu kihariye. Ntabwo Adamu batubwiye ngo yagendanye n'Imana, ntabwo Kenani batubwiye ngo yagendanye n'Imana, ntabwo Seti batubwiye ko yagendanye n'Imana. Enoki baratubwiye ngo umwihariko yisangiye suko atabyaye abahungu n'abakobwa. Imyaka 300 yagendanyemo n'Imana, yabyaye abahungu n'abakobwa. Ibyo byavuzwe no ku bandi bamubanjirije, byavuzwe no ku bandi bantu baje nyuma ye. Kubyara abahungu n'abakobwa si umwihariko wa Enoki. Enoki ntabwo batubwiye ngo yazi Imana n'abandi bantu bari bayizi, ahubwo batubwiye umwihariko kuri Enoki kuko batubwiye bakurambere abantu ngo iyi mico yaranze uyu muhanuzi ni igomba kuranga abantu b'Imana bazaba biteguye kugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Iyo mico ni iyihe? Urahiriwe uramutse uyizi ukayivumbura. Enoki yagendanye n'Imana, niko batubwiye. Ikintu cya mbere Enoki yihariye, ikintu kiranga Enoki muri iri somo tubonyemo, nuko Enoki yagendanye n'iki? N'Imana. Kandi kugendana n'Imana gufite itangiriro kukagira n'ingororano. Gufite itangiriro. Ntabwo Enoki batubwiye ngo agendanye n'Imana kivuka. Hari abantu bajya bibwira ngo njye navutse ndi umukristo. Nta muntu umwe uvuka ari umukristo. Ngo navutse nkijijwe. Nta muntu umwe uvuka akijijwe. Baratubwiye ngo Enoki yamaze imyaka 65 avutse, ayibyaramo Metusela. Amaze kubyara Metusela, ni ukuvuga ngo mu mwaka 65 Enoki agendana n'Imana. Ni ukuvuga ngo itangiro ry'urugendo rwe ritangirana no kumara kubyara umwana witwa Metusela. Amaze kubyara Metusela agendana n'Imana imyaka 300. Ni ukuvuga ngo kugendana n'Imana nicyo kintu cya mbere kiranga Enoki, kandi kugendana n'Imana kugira itangiriro. Waba waragendanye n'Imana? Ikintu cya mbere kiranga Enoki turakibonye, ni uko Enoki yagendanye n'Imana. Icya kabiri kiranga Enoki, reka tubirebe kugira ngo umuntu ukurikiye ari kwandika abashe kubyandika. Ikintu cya mbere turakibonye cyaranze Enoki, kuko twabwiye ngo imico yaranze uyu muhanuzi tugomba kuyiga neza. Niyo mico igomba kuranga abantu bazaba biteguye kugaruka kwa kabiri kwa Kristo. Icya mbere turakibonye, Enoki yagendanye n'iki? N'Imana. Ahandi hantu wa kabiri havuga Enoki ntehe mu byanditswe byera, ni mu Baheburayo igice cya 11 umurongo wa 5. Enoki nta nubwo avugwa ahantu henshi muri Bibiliya, avugwa ahantu hane honyine, ariko tureba hatatu kuko aha kane
ni mu butumwa bwiza iyo bavuga ku gisekuru cya Yesu bamuvuga bo bitambukira, ntabwo bigeze bavuga ku mico yamuranze, kandi twebwe inyandiko itubwiye ko tugomba kugenzura imico yaranze Enoki. Umurongo wa 5, Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 5 n'uwa 6, tujye kureba ahandi hantu wa kabiri havuzwemo Enoki, tubashe kuvuga ngo umuco wa kabiri Enoki yari afite ni uwuhe, cyangwa se ikindi kintu cya kabiri Enoki yari afite ni iki. Handitse ngo kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa, kandi ntiyaboneka kuko Imana yamwimuye, kuko yahamijwe atarimurwa yuko anejeje Imana. 6, ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza, kuko uwegera Imana akwiye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka. Muri iri somo niki kindi batweretse kigaragaza ikindi kintu kidasanzwe Enoki yari afite. Baratubwiye ngo Enoki yari afite kwizera kunezeza Imana, utizera ntibishoboka ko ayinezeza. Ijambo ry'Imana ritubwiye ngo Enoki yari afite kwizera. Kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa, kandi ntiyaboneka ko Imana yamwimuye, kandi uko kwizera biratubwiye ngo yahamijwe atarimurwa. Hari inyigisho cyane cyane kunda kwigishwa n'abantu bo mu idini ry'Abraham, bavuga yuko abantu bazatwarwa mu ijuru, cyitwa secret rapture, abantu bazimurwa bagatwarwa. Ntabwo ibyo bintu ari byo. Enoki yahamijwe akiri mu isi yuko yanejeje Imana, Imana irangije iramwimura. Yanejeje Imana ryari? Muri ya myaka 300 yo kugendanamo nayo. Ubwo umuco wa kabiri cyangwa se ikindi kintu cya kabiri kiranga Enoki tubonye nuko Enoki yari afite ikintu cyitwa kwizera Imana, kwizera kunezeza Imana. Ikindi kintu cya gatatu cyaranze Enoki ni iki? Turakibona ahandi hantu ubundi handitse Enoki, ni mu gitabo cya Yuda. Yuda ni urwandiko Yuda yanditse, ni igitabo gito cyane kibanziriza igitabo cy'ibyahishuwe, gifite igice kimwe gusa, ni imirongo igeze muri 25. Tujye kureba muri Yuda umurongo wa 14 na 15, haranditse ngo Enoki uwa karindwi uhereye kuri Adamu yahanuye ibyaba ati, dore Uwiteka yazanye n'inzovu nyinshi z'abera be, kugira ngo agirire bose ibihura n'amateka baciriweho, no kwemeza abatubaha Imana bose ukuri kw'imirimo yose yo kutubaha Imana bakoze batubaha Imana, n'amagambo yose akomeye abanyabyaha batubaha Imana bayitutse. Muri iri somo batubwiyemo ikindi kintu cya gatatu gikomeye. Mu itangiriro batubwiye ko Enoki yagendanye n'Imana, ntibatubwiye ko Enoki yari umuhanuzi. Mu Baheburayo batubwiye ko Enoki yari afite kwizera Imana kunezeza Imana, ariko ntabwo bigeze batubwira ko Enoki yari umuhanuzi. Ariko muri no somo ryo gatatu ryo muri Yuda havugwa Enoki, batubwiye ko Enoki yari afite umwuka w'ubuhanuzi. Umwuka w'ubuhanuzi ukora iki? Ubwira abantu by'amateka baciriweho. Umwuka w'ubuhanuzi ubwira abantu ibyo bitutse abantu batuka Imana. Umwuka w'ubuhanuzi ubwira abantu ibyo urubanza rugiye kuzabageraho bitewe n'ibyaha bagenza gute bakora. Enoki yari afite ibintu bitatu bimuranga. Icya mbere Enoki yagendanye n'Imana, icya kabiri Enoki yizeraga Imana, icya gatatu Enoki yari afite umwuka w'ubuhanuzi. Bavandimwe, ibintu bitatu nibyo bigomba kuzaranga abantu b'Imana ko twabibonye bagomba kuzava mu isi bakajyanwa mu ijuru. Reka rero twimbike noneho sasa muri ibintu bitatu. Tumaze kureba ko urugero rw'imico yaranze Enoki nirwo rugero abantu b'Imana bagomba kuba bariho. None kugendana n'Imana ni iki? Tugendira mu Adventiste ivuga ngo nyemerera ngendane nawe Mana nkuko Enoki yagenze. Ikibabaje abantu bayirimba bari gusohoka mu rusengero, ukagira ngo hari gusohoka mu rusengero ko kugendana n'Imana. Ntabwo kugendana n'Imana ari ukuririmba abantu bava mu rusengero. Oya, ntabwo kugendana n'Imana ari ibitekerezo abantu bishyiramo ahari ngo bibwire ngo bari mu rugendo. Enoki twabwiye yuko urugendo rwe rufite itangiriro. Enoki yamaze imyaka 65 ari umuntu usenga ariko ataragendana n'Imana. Ntabwo batubwiye ngo amaze imyaka 65 ahari wenda ngo ari umuntu wasayishije. Oya, Yewe igitabo cya Kamera n'abantu neza bavuga ko yari umuntu usanzwe ufite kwizera, wanigiye mu ishuri rya Adamu, n'ibigana cyo cyiciro cya 6 mu Kamera n'abahanuzi, bavuga ko yari umuntu wari ufite usanzwe afite no kwizera rwose. Ariko itangira ry'urugendo rwe, ijambo ry'Imana tubwira ngo ryatangiranye no kuvuka k'umwana we witwa Metusela. None kugendana n'Imana ni iki? Amosi igice cya 3. Amosi igice cya 3 turasoma dore ku murongo wa 3. Kugendana n'Imana ni iki? Ko wasanga nawe maze 65 utaragendana n'Imana. Amosi igice cya 3 haranditse ngo mbese abantu babiri, Amosi igice cya 3 murongo 3, mbese abantu babiri bajyana batasezeranye. Ni ikibazo. Abantu babiri bajyana batasezeranye. Reka twibuke mu itangiriro batubwiye ngo Enoki yagendanye n'Imana imyaka 300.
ntabwo bavuze ngo bagendanye ari batatu, bavuze ngo Enoki yagendanye n'Imana n'umuryango we, oya, ahubwo bavuze ko Enoki yagendanye n'Imana. Bisa naho bari individe ebyiri, bisa naho bari abantu babiri, ariko Imana si ukuvuga ko Imana ari umuntu, ahubwo ni entity ebyiri. Ni Enoki n'Imana bagendanye imyaka 300. None Enoki Amosi yatubaje ngo mbese abantu babiri bajyana batasezeranye ni ikibazo? Igisubizo ntago bagitanze, ahubwo hasi arakomeza avuga ngo intare yatontomera mu ishyamba idafite umuhigo. N'ubundi Amosi aracyabaza, bigaragara yuko igisubizo ni oya, ntago abantu babiri bashobora kugenda batasezeranye. Mbere yuko abantu babiri bagendana bagomba kubanza kugirana amasezerano. Umunsi abantu bajyanye amasezerano no munsi abantu bavuga ngo dutangira urugendo turi babiri. Enoki kuvuga ko yagendanye n'Imana bisobanuye ngo Enoki afite itariki, umunsi, isaha, umwaka yagiranyemo n'Imana isezerano. Iryo sezerano kuva kuri uwo munsi Enoki ntabwo yigeze aryica, Imana ntabwo yigeze yica, Imana ntabwo yigeze yica isezerano ryayo kuri Enoki, ariko na Enoki byasezerano Imana yigeze abyica. Niyo mpamvu bavuze ngo yagendanye n'Imana imyaka 300 afitanye isezerano n'Imana. None wowe ufitanye isezerano n'Imana? Abantu babiri ntago babasha kujyana batasezeranye. None iri sezerano Enoki yagiranye n'Imana ni irihe? Ubwo umunsi wa mbere w'itariki ya mbere ukwezi kwa mbere ku rugendo rwa Enoki, ni ukuvuga ko Enoki yagiranye isezerano n'Imana. Nshuti muvandimwe, iki cyigisho kirakomeye cyane ku buryo ntabona amagambo nabikubwiramo agaragaza yuko umuntu wese itangira ry'urugendo rwe ni uko agomba kugirana isezerano n'Imana, nta wundi muntu wa gatatu ryivanzemo. Ntago batubwiye ko Enoki yajyanye n'umugore we mu ijuru, ntago batubwiye ko Enoki yajyanye n'abana be mu ijuru, ahubwo Enoki yagiye wenyine, ajya mu ijuru wenyine. Kubera iki? Yarafitanye isezerano n'Imana. Atari uko atabwirizaga umuryango we, atari uko atasenganaga n'umugore n'abana be, barasenganaga, ariko yarafitanye isezerano rikomeye cyane n'Imana ritatuma umugore we abasha kumutezura, abasha kumuvana kuri iyo nzira, abasha kumukura kuri iryo sezerano, bitatuma abana be bamukura kuri iyo nzira, bitatuma abana be bamuvana kuri iryo sezerano n'Imana. Abantu benshi bajya bava mu masezerano, kandi ijambo ry'Imana bivuga ngo umuntu ivana mu masezerano nta mpamvu, uwo muntu azasoza urugendo rwe nabi. Yesu yarabivuze mu butumwa bwiza, avuga ko kumukurikira bisaba kwiyanga, bisaba nta muntu n'umwe, bisaba kwanga ubugingo bwawe, ababyeyi bawe, umugore wawe, inshuti zawe, yewe n'ibindi bintu byose. Bisa naho umuntu kujyana isezerano n'Imana agomba kuba afitanye ibanga rikomeye cyane n'Imana. None kujyana isezerano n'Imana bivuze iki? Reka tubaze ijambo ry'Imana. Reka duhere mu Gutegeka kwa 2 igice cya 13 turebe kugirana isezerano n'Imana ni iki. Kuko iri sezerano kujyana n'Imana nibyo bite bitubwira icyitwa itangira ry'urugendo rwa buri muntu. Gutegeka kwa 2 igice cya 13:5 aranditse ngo ahubwo mujye muyoborwa n'Uwiteka Imana yanyu, muyubahe, mwitondere amategeko yayo, muyumvire, muyikorere, muyifatanyeho akaramata. Muyifatanyeho iki? Akaramata. Enoki yomatanye n'Imana kugeza ubwo Imana ibona ko uwo muntu agomba kuva mu isi akajya mu ijuru. Kugirana isezerano n'Imana kwa Enoki nta kindi nuko yumviye amategeko y'Imana. Turaje tubirebe muri Zaburi igice cya 78, ari naryo somo tugiye gusoma. Zaburi 78 umurongo wa 10 haranditse ngo iki? Zaburi 78 umurongo wa 10 haratwereka icyo kugirana isezerano n'Imana ari cyo. Kugirana isezerano n'Imana bisobanuye iki? Zaburi 78 umurongo wa 10 haranditse ngo ntibitonde isezerano ry'Imana, ntibitonde isezerano ry'Imana. Mwibuke Amosi yatubwiye ngo ese abantu babiri bajyana batasezeranye. Enoki yagendanye n'Imana imyaka 300, ni ukuvuga ngo iyo myaka 300 yari afitanye isezerano rikomeye n'Imana. Ntabwo yabasha kugenda n'Imana badafitanye isezerano. Kandi ku munsi wa mbere kugirana isezerano n'Imana nibwo wiswe umunsi wa mbere w'itangira ry'urugendo rwa Enoki agendanamo n'Imana. None kugirana isezerano n'Imana bisobanuye iki? Zaburi 78:10 baranditse ngo ntibitonde isezerano ry'Imana, banze kugendera mu mategeko yayo. Iri somo nifuza ko tuyitindaho gato. Ntibitonde isezerano ry'Imana ni irihe? Nuko abantu banze kugendera mu mategeko y'Imana. Bisa naho Dawidi aje kutubwira yuko kugirana isezerano n'Imana bisobanuye kugendera mu mategeko y'Imana. Bisa naho Enoki yamaze imyaka 65 adaha uburemere amategeko y'Imana, atumva amategeko y'Imana, afite uburemere mu rugendo rwe. Bisa naho yabaga uko yishakiye, wenda hari ataruka n'umuntu mubi cyane, ariko se ntabwo yabihaga uburemere. Bisa naho uyu munsi yumviraga amategeko y'Imana ejo akayica, akumva ntacyo bimutwaye. Ariko kuva ku mwaka wa 65 amaze kubyara Metusera, ukagenda ukagera mu mwaka wa 365, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo yayigendanyemo n'Imana. Kandi ntabwo abantu babiri bajyana batasezeranye. Zaburi baratubwiye ngo kugendana n'Imana, kugirana isezerano n'Imana ni ukumvira amategeko yayo. Reka turebe n'isomo rimwe riri biduhamirize. Zaburi 119 umurongo wa 1.
handitse ngo iki? Zaburi 19:1 handitse ngo hahirwa abagenda batunganye bakagendera mu mategeko y'Uwiteka. Haleluya. Imana iraduhamirije binyuze mu byanditswe byera byuko kugendana n'Imana ntabwo ari ibitekerezo abantu bishyiramo, ntabwo ari inzozi abantu bagira, ntabwo ari amarangamutima abantu bakoresha kugira ngo bavuge ngo barimo baragendana n'Imana, nta nubwo ari bo bishyiriraho inzira. Hari abantu bavuga ngo bari mu nzira kandi bica amategeko y'Imana. Reka turebe kugendana n'Uwiteka icyo Ellen White yavuze kuri uyu mugaragu w'Imana witwa Enoki. Abakurambere n'abahanuzi page 41 baje kutubwira icyo kugendana n'Imana ari cyo. Haranditse ngo Enoki page 41 haranditse ngo Enoki ntiyagendanaga n'Imana mu nzozi cyangwa mu bitekerezo. Ndifuza yuko turi hano hantu, ntabwo Enoki yagendanaga n'Imana mu nzozi cyangwa mu bitekerezo bye ngo ajye ahora yifuza kumvira Uwiteka mu bitekerezo bye gusa. Kubera iki? Kwifuza kuba Uwiteka Imana ni byiza, ariko iyo bigundiriwe aho gusa ntacyo bimarira uwo muntu byifuza. Abantu benshi bahora bavuga bati ndifuza gukora ibyiza, ndifuza kumvira Uwiteka, ndifuza kugira ibyo gusenga, ndifuza rwose kuba nakubaha Imana. Umuntu agahorana icyo cyifuzo ariko akikarangiriraho. Ntabwo Enoki yatangiye yifuza kugendana n'Imana gusa, ahubwo ijambo ry'Imana tubwiye ngo Enoki ntiyagendanaga n'Imana mu nzozi cyangwa mu bitekerezo bye, ahubwo byagendaga gute? Ahubwo bagendanaga mu nshingano ze no mu mihati ye iminsi yose. Aya magambo aratangaje. Enoki icyitwa kugendana n'Imana ni uko yagendanaga n'Imana mu nshingano ze, mu mihati ye, kandi mu nshingano ze zose, mu mihati ye iminsi yose. Hasi barandika ngo mu nshingano ze zihe? Mu nshingano ze nk'umufasha, mu nshingano ze nk'umubyeyi, mu nshingano ze nk'inshuti, mu nshingano ze nk'umuturage, yari umugaragu w'Uwiteka udatezuka. Izina ry'Imana bw'icyubahiro. Kugendana n'Imana ni iki? Twabonye ko ni ukugena isezerano n'Imana. Kugena isezerano n'Imana ni iki? Twabonye ni ukugendera amategeko y'Uwiteka, kandi amategeko y'Uwiteka yose. Ntabwo batubwiye ngo Enoki yagendanye n'Imana mu nzozi cyangwa mu bitekerezo bye gusa, ahubwo Enoki yagendanaga n'Uwiteka mu nshingano ze. Mu yandi magambo, Enoki yumviraga amategeko y'Uwiteka mu nshingano ze. Enoki yari afite akazi. Hari abantu bajya bavuga bati njyewe kubaha Uwiteka ntabwo nabishobora mfite akazi. Enoki yakoraga abantu b'Imana. Abakurambere n'abahanuzi page 42 paragraphe uhereye hasi n'ubundi kuri kino gitabo cya mbere haranditse ngo Enoki nubwo yakunda gukora imirimo y'amaboko cyane. Enoki yakunda gukora imirimo y'amaboko cyane. Ntabwo Enoki yari umuntu w'umunebwe. Ntabwo Enoki yari umuntu wavuze ngo kubwo gushaka kubaha Uwiteka ntabwo nzareka gukora. Abantu benshi basa nabo bajya bashaka kwiyufura bakava mu bantu kugira ngo bajye kubaha Uwiteka. Enoki yari afite akazi. Enoki batubwiye ngo yagendanaga n'Uwiteka mu nshingano ze. Mu kazi kawe niba ukora leta, wubaha Uwiteka cyangwa wubaha leta kuruta kubaha Uwiteka? Abantu benshi bajya bavuga bati umuyobozi wanjye yantegetse, yamara kuvuga ngo yantegetse agakora ibitandukanye n'ibyo Uwiteka ashaka. Muntu Imana agira nkubwire ngo kubaha abayobozi ba leta kuruta kubaha ibyo Uwiteka avuga, ubukoze icyaha. Deja umugabane wa mbere cyerekana ko ugomba kuba Enoki ubu gitakaje. Abantu benshi n'abacuruzi baravuga bati rwose ntabwo wacuruza utiba imisoro, ntabwo wacuruza uhomba, ntabwo wacuruza ubona ibintu utagenda. Batubwiye ngo Enoki cyitwa kugendana n'Imana ni uko yagendanaga n'Imana mu nshingano ze zose, kandi batubwiye ngo Enoki yakoraga imirimo y'amaboko cyane. Kubera iki? Yari afite inshingano yo kugaburira umuryango we. Enoki yarakoraga cyane. Abantu benshi basigaye bavuga bati ntabwo wacuruza udahomba, bagatamo kwiba no kubeshya imisoro. Ndajya mabwire yuko Enoki mu nshingano ze yubaha Uwiteka. Kugendana n'Uwiteka bisobanuye kumvira Uwiteka mu nshingano zacu. Niba ucuruza, ucuruze utabeshya, utariganya imisoro, utabeshya, nubwo byagusaba guhomba. Kubera iki? Hirya baratubwiye ngo abantu b'icyo gihe nubwo yakoraga cyane, murashe mwumve, abantu b'icyo gihe mu gihe cyo kwa Enoki baramusuzuguraga kuko atashakishaga ubutunzi bw'isi. Yarabufite kuko yakoraga cyane, ariko ntabwo umutima we wari uri ku bintu byo mu isi. Igituma abantu bacumura ku Uwiteka n'iki mu nshingano zabo kandi bagasoza bajya gusenga, bagasoza ndetse bigira ko bategereje kugaruka kwa kabiri kwa Kristo n'iki? Nuko imitima yacu tuyishyize kuri ibyo bintu. Mbega ukuntu abantu basigaye bica amategeko y'Uwiteka mu kazi kabo, kandi kugendana n'Uwiteka ari ukumvira amategeko y'Imana mu nshingano zacu ndetse iminsi yose y'akazi. Baranditse ngo umutima we wiberaga hehe?
nubwo yakoraga cyane, umutima we n'ibitekerezo bye n'ibiganiro bye byaberaga mu ijuru. Haleluya. Enoki nubwo yakoraga cyane, ntabwo yabashaga kuba yatuka umuntu ngo ni ukubera ko yaje agasanga mu isambu ye afite ibintu yavanyemo. Enoki nubwo yakoraga cyane, ntabwo umutima we wabashaga kuza ukavuga ngo wamutwara ikintu ngo abe yacumura. Oya, Enoki mu nshingano ze nubwo yazikoraga, umutima we waberaga mu ijuru. Icyakora abantu b'icyo gihe baramusekaga. Nawe uyu munsi nufata icyemezo cyo kuvuga ngo ngiye kubaho Uwiteka mu nshingano zanjye z'akazi, abantu bazaguseka. Ariko kuba bazaguseka ntacyo bitwaye, kuko na Enoki bagenje gute? Baramusetse. Kuba wasekwa n'abantu bo mu isi, wabishimira Imana ukavuga uti Imana ishimwe ko bansetse, nacyo ni ikindi kimenyetso cy'uko ndi umuntu w'Imana. Icyo nicyo kintu twabonye. Enoki, kugendana n'Imana niyo ngingo ya mbere, kandi nduvuye ingingo twitinzeho cyane. Kugendana n'Imana bisobanuye iki? Kugendana n'Imana bisobanuye kumvira amategeko y'Imana mu nshingano zacu, kandi iminsi ingana iki? Iminsi yose. Enoki yagenderaga n'Imana mu nshingano ze nk'umufasha. Hari igihe abantu bajya bavuga bati njye ndi umukristo ariko umugore wanjye ni umupagani. Mu myaka yo kugendana n'Imana, Enoki ntibatubwiye ko yabyayemo abahungu n'abakobwa? None se umugore we bigeze batubwira ngo bimukanye mu ijuru? Umugore bisa naho yasigaye mu isi. Ariko urumva yuko mu myaka yo kugendana n'Imana Enoki yabyayemo abahungu n'abakobwa. Ntabwo kubyara ari ikimenyetso cy'uko umuntu ari kwitegura kugaruka kwa kabiri kwa Yesu cyangwa kubyihorera. Oya, Enoki yari afite urugo, kandi mu gihe cyo kugendana n'Imana batubwiye ngo mu nshingano ze nk'umufasha. Ni ukuvuga ngo inshingano ze yazikoreraga urugo rwe neza. Yarabyaye, ararera, arakuza, kandi yubaha Uwiteka. Nk'umubyeyi yari afite inshingano ze ku bana. Hari abantu benshi bajya bagushwa cyangwa bakareka kujya gusenga kubera abana, bakatandukana n'Imana kubera abana. Ariko nk'umubyeyi yagendanaga n'ubundi n'Imana. Nk'inshuti n'umuturage, abaturanyi be, umuturage, leta y'icyo gihe yabashaga kugenzura impamvu kuri Enoki ntimubone, kubera ko yari umuturage mwiza. Enoki batubwiye amagambo akomeye ngo Enoki yari umugaragu w'Uwiteka udatezuka. Kudatezuka bisobanuye iki? Biravuga ngo Enoki yumviye amategeko y'Imana ntiyacika intege. Ikindi kintu cya kabiri cyaranze Enoki, twihute, twakibonye mu Baheburayo igice cya 11:5, ahanditse ngo kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru. Igitabo cy'Abaheburayo igice cya 11:5, kwizera niko kwatumye Enoki yimurirwa mu ijuru ngo adapfa. Kwizera, Enoki, ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo Enoki yari afite kwizera kunezeza Imana. None uku kwizera kunezeza Imana ni ukuhe? Reka turebe mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3:12. Ariko mbere yuko tujyayo, Abaheburayo 11:1 handitse ngo kwizera ni iki? Ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba, kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri. None Enoki yaba yarizeye ibyo atabona? Igisubizo ni yego. Enoki yari afite umutungo, yari afite umuryango, ariko ntabwo ari byo bintu yaremereje ngo bimukure ku Mana, ahubwo batubwiye ngo umutima we, amagambo ye, ibiganiro bye byiberaga mu ijuru. Bisa naho Enoki yatindaga ku bintu bitarebeshwa amaso. Enoki akaba ari byo bintu aho uburemere kuruta gutinda ku bintu bigaragara ko ku bintu bifatika. Uku kwizera niko Imana dushakaho. Imana irifuza yuko ibintu tutareba ari byo bintu dutindaho, ari byo bintu twizera. Mbega ukuntu abantu benshi bashaka kuba batoma, mbega ukuntu abantu benshi bashaka muri cyo gihe kubanza kubona ibintu kugira ngo bizere. Ariko bavandimwe, Imana ntabwo aricyo kintu ishaka. Imana irifuza ko ibyo yavuze ari byo bintu tuvuga tuti kuba Imana yarabivuze ibi bintu, ndifuza nanjye kubitindaho, kandi ibintu Imana yavuze akaba ari byo nshyiraho umutima wanjye, akaba ari byo nganira amasaha yanjye menshi, akaba ari byo mpozaho umutima. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3:21 kugeza ku 22 handitse ngo bakundwa, imitima yacu ntiducira urubanza, turatinyuka imbere y'Imana, kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo, kuko twitondera amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Enoki agize kwizera kunezeza Imana. Utizera ntibishoboka ko yanezeza Imana. Kunezeza Imana ni ukuhe? Abaroma igice cya 8, uku kwizera ni ukuhe? Uku kwizera kunezeza Imana ni ukuhe? Abaroma igice cya 8 umurongo wa, reka tusome ku murongo wa 6, ariko turageza kwa 8. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. 7, kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Umurongo wa 8, erega burya bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana,
kandi Enoki batubwiye ngo yagize kwizera kugenza gute kunezeza Imana. Bisa naho Enoki yari yarahawe undi mutima, ko Bibiliya yatubwiye ngo abantu bafite umutima wa kamere ntibishoboka ko banezeza Imana. Abafite umutima wa kamere rero batanga amafaranga yo ku rusengero bigashoboka. Abari umutima wa kamere babwiriza ndetse bakwiga n'amashuri menshi na za theology bakabana za bishop n'abandi. Abari umutima wa kamere ibindi bintu byose burya byo ku isi babikora, ikintu batakora ni kimwe, ntibishoboka ko banezeza Imana. Kandi batubwiye ko abari umutima wa kamere batashobora kumvira amategeko y'Imana. Enoki rero kumvira amategeko y'Imana twabwiye ko niko kugendana n'Imana, ni ukuvuga ngo Enoki mu itangira ry'urugendo rwe Imana yamuhaye imibereho mishya, Imana yamuhaye undi mutima, noneho atangira kugendana n'Imana, ariyo yitwa kumvira Imana. Kandi uko kumvira Imana niko kwitwa kunezeza Imana. N'ubundi nk'uko tubibonye bisa naho n'ubundi byose biri kwituruna ku ngingo imwe. Yizeye Uwiteka mu wundi mutima, noneho amaze ku wundi mutima yumvira amategeko y'Uwiteka. Bavandimwe banjye, mbega ukuntu abantu benshi bakora ibindi bintu byose ariko kumvira amategeko y'Imana bikaba byarabananiye. Amategeko tsaba kumvira aricyo cyitwa kunezeza Imana. Muri Bibiliya mu Gutegeka kwa kabiri batubwira amategeko tugomba kumvira. Gutegeka kwa kabiri igice cya 10 umurongo 12 baratubwira uyu muntu ufite undi mutima nahe mategeko y'Uwiteka yumvira. Gutegeka kwa kabiri igice cya 10 umurongo 12 yanditse ngo none wabwoko bw'Abisirayeli we, Uwiteka Imana yawe gushakaho iki? Si ukubaha Uwiteka Imana yawe ukagenda mu nzira ikuyoboye zose. Kandi no kintu cyo yakoraga yagenderaga mu nzira y'Uwiteka, yagendanye n'Imana. Ukugendana n'Imana ni iki? Ukayikunda, ugakoreshereza Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose. 13 ukitondera amategeko y'Uwiteka y'uburyo bwose. Amategeko y'Uwiteka y'uburyo bungana iki? Bwose. Reka mbabwire, Imana kuva mu itangiriro yatanze nk'ukuntu turi kureba muri byigisho, yatanze amategeko yo kuyumvira y'uburyo bungana iki? Bwose. Amategeko yo kumvira Uwiteka, amategeko y'imirire, amategeko y'imyambarire, amategeko y'iminywere, amategeko y'imirambagirize, amategeko y'ibisengere, amategeko kuri buri ngingo y'uburyo bwose. Enoki kumvira Uwiteka ntabwo yumvira Uwiteka mu mategeko amwe ngo andayihorere, oya, ahubwo Enoki ntabwo yabaye selective. Abantu bo mu minsi imeruka bari very selective, barimo barahitamo ibyo bagomba kumvira n'ibyo batagomba kumvira. Mbega ukuntu no mu itorero ryitwa ko ryubahiriza amategeko y'Imana, natwe dusigaye dufite ayo tugomba kubahiriza n'utagomba kubahiriza. Abantu bajya gusenga bambaye uko bashaka, kandi mu nyandiko dufite zitwereka ukuntu tugomba kwambara. Mbega ukuntu abantu basigaye bagihagarara ku ruhimbi bambaye ubusa, basa nabi, basa na ba Yezebeli, kandi ijambo ry'Imana ryaragaragaje amategeko y'ukuntu abantu bagomba kwambara. Mbega ukuntu abantu basigaye barya ibyo bashaka, kandi ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo mu mategeko tugomba kumvira amategeko y'uburyo bungana iki? Bwose. Enoki ntabwo ari selective. Enoki ntabwo yajyaga ahitamo amategeko ngo ibi ndazabyumvira ibi sinzabyumvira. Mu yandi madini bite, ntabwo basenga ibishushanyo bamwe, ntabwo wenda bibica, ntabwo basambana, ntabwo baroga, ntabwo bifuza, ariko bajya ku itegeko rya 4 ry'isabato bagahita ba selective. Kandi Enoki twabwiwe ngo yumviraga amategeko y'Uwiteka y'uburyo bungana iki? Bwo icyo Uwiteka dushaka ni ukumvira amategeko y'uburyo bwose. Abantu bari mu mutima wa kamere rero ijambo ry'Imana ryabitubwiye ntibishoboka. Ibindi babikora ariko cyitwa kumvira amategeko y'Imana aricyo cyitwa kunezeza Imana ntibishoboka. Reka turebe kuri Yesu. Yesu yabaranejeje Uwiteka, igisubizo ni yego, ko niyo cyitegerezo cyacu. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana tugana ku musozo igice cya 8 umurongo wa 28 turageza ku murongo wa 29 haranditse ngo nuko Yesu arababwira ati ubwo muzamanika umwana w'umuntu niko bazamenya ko ndi we, kandi ko ari ntacyo nkora ku bwanjye, ahubwo yuko uko Data yanyigishije ariko mvuga, kandi ubantumye turi kumwe, ntiyasize njyenyine kuko nkora ibyashima. Haleluya. Ijambo ry'Imana twetse ko na Yesu ibintu yakoraga ntabwo yakoraga ibyo yishakiye, oya, yakoraga ibihwanye n'ibyo Data wo muje agenza gute ashaka, kandi ari byo ashima. Ijambo ry'Imana ari nacyo cyabonye ko aho ari mu butware bwa kamere nijoro kunezeza Imana, kwizera Imana. Reka duhuze ibintu bibiri ngiye kubafasha gutekereza. Ikintu cya mbere cyaranze no kiniki yagendanye n'Imana, aricyo cyitwa kugenza gute kumvira amategeko y'Imana. Cya kabiri yizeraga Imana. Haba hari ahantu mu byahishuwe hahuza ibyo bintu bibiri. Ese bivugwa kuri bande kumvira amategeko y'Imana no kwizera nk'uko kwa Yesu? Kuko tubonye ko na Yesu yari afite kwizera gutuma ko ibyo Data wo muje agenza gute ashima. Bya 14:12 yanditse ngo aho no kwihangana kw'abera kuri bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'uko kwa Yesu. Aho no kwihangana kw'abera kugenje gute kuri barangwa n'ibintu bingahe?
bibiri, bitondera amategeko y'Imana. Bitondera amategeko y'Imana bisobanuye iki? Bisobanuye kugendana n'Imana. Kandi bakagira iki? Bakagira kwizera nk'uko Yesu, kwizera nk'uko kundi Enoki yaragenje gute yari afite. Murabona neza yuko ibyashwe biduhamirije yuko koko urugero rwo gukiranuka kwari kuri ku Enoki, nirwo urugero rwo gukiranuka rugomba abantu b'Imana bagomba kuzasangwa bariho. Ikindi kintu cya gatatu ari nacyo abantu b'Imana bari bafite twakibonye muri Yuda, ni umwuka w'ubuhanuzi. Uyu mwuka w'ubuhanuzi twabonye muri Yuda, Enoki yari afite umwuka w'ubuhanuzi. Uyu mwuka w'ubuhanuzi usobanuye iki? Umwuka w'ubuhanuzi usobanuye ko Enoki yumviraga ibintu byose byanditswe mu mwuka w'ubuhanuzi. Yari afite umwuka w'ubuhanuzi ubwira abantu iby'urubanza bazagenza gute, bazacirwaho. Natwe tujye mu mwuka w'ubuhanuzi no hatwereka urubanza abantu bagomba kuzacirwaho. Kubera iki? Mu mwuka w'ubuhanuzi no hantu harimo detail imibereho y'umuntu w'Imana y'uburyo bwose buri detail kuri buri kantu, ukuntu umuntu w'Imana agomba kuba ameze. Umuntu abasha kuvuga ati ariko ngiye bitanditse muri Bibiliya ntago nabyemera. Ndagira mbabwire yuko ntabwo Ellen White yigeze anyuranya na Bibiliya ku ngingo n'imwe. Ibintu byose Madame White yanditse yagiye ahuza na Bibiliya. Yohana yagaragaje kuki abantu bagomba kwitondera umwuka w'ubuhanuzi. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana 21:25 haranditse ngo ariko hari n'ibindi byinshi Yesu yakoze byakwandikwa byose, ngira ngo ibitabo byakwandikwa ntibyakwirwa mu isi. Ubwo bishaka kuvuga iki? Hari abantu bashaka kuvuga ngo nyereka imibereho y'uko mbaho utabisomye mu bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi. Bavandimwe ndagira mbwire yuko Enoki ntabwo yashyiraga iruhande umwuka w'ubuhanuzi. Batubwiye ngo yari afite umwuka w'ubuhanuzi. Muri kino gitabo bavugamo ntabwo bagaragaza ko afite umwuka w'ubuhanuzi, ariko mu gitabo gishya cy'itorero bavugamo ngo kubw'umwuka w'ubuhanuzi Enoki yajyaga aburira abantu iby'urubanza bazacirwaho. Bantu b'Imana, Enoki yumviraga amategeko y'Imana akagira kwizera nk'uko Yesu. Ari nabyo twabonye mu Byahishwe 14:12 yuko n'abantu b'Imana bafite kwihangana mu minsi imeruka bagomba kuzaba bitondera amategeko y'Imana y'uburyo bungana iki bwose, kandi bakafite kwizera nk'uko Yesu. Gutsindishizwa kwabo kabugushingiye ku kwizera igitambo cyane cya Yesu. Cya gatatu, bagomba kuba bumvira amabwiriza Imana yatanze mu mwuka w'ubuhanuzi. Ntago ari abantu babaho uko bishakiye, ni abantu babaho ibihuje n'umwuka w'ubuhanuzi. Kubera iki? Kuko icyo umwuka w'ubuhanuzi ugaragaza urubanza n'amateka abantu bazacirwaho. Mbega ukuntu abantu batagishaka kwiga umwuka w'ubuhanuzi cyane cyane mu itorero ryacu, kubera yuko babona yuko umwuka w'ubuhanuzi baciraho urubanza. Abo bantu barimo barajya kure yo kumera nka Enoki. Reka dusoreze ku magambo meza cyane agaragaza Enoki, ibintu byavuzwe kuri Enoki bidasanzwe. Page 43 y'amagambo twatangiriyeho nayo nifuza ko dusorezaho. Haranditse ngo iki? Haranditse ngo kubwo kwizera Enoki yimuriwe mu ijuru ngo adapfa, kuko yahamijwe atarimurwa yuko anejeje Imana. Ndagira ngo tugenzure inshuro Enoki avugwa hano hantu bidutere rwose gutinda cyane kuri Enoki. Kubwo kwizera Enoki yo ni inshuro ya mbere yarimuwe ngo adapfa, kuko yahamijwe atarimurwa yuko anejeje Imana. Imico yo kubaha Imana kuba muhanuzi ubwo yo ni inshuro ya kabiri. Kwerekana urugero rwo kwera rukwiye kugerwaho n'abazaba bacunguwe ngo bakurwe mu isi igihe cyo kugaruka kabiri kwa Kristo. Nuko nk'uko byari bimeze mbere y'umwuzure, ubugome buzagwira, abantu bazagomera ubutegetsi bw'ijuru. Ariko nka Enoki, iyo ni inshuro ya gatatu, ariko nka Enoki abantu bazashakashaka ubutungane bw'umutima no gukomeza ubushake bwayo kugeza ubwo bazerekana ishusho ya Kristo. Kandi nka Enoki, iyo ni inshuro ya kane, bazaburira ab'isi byo kugaruka k'umwami, kandi ku gitekerezo cyabo cyera bazaciraho iteka ibyaha by'abatubaha Imana. Amagambo asoza, nk'uko Enoki yimuriwe mu ijuru ngo adapfa, iyo ni inshuro ya kangahe? Ya gatanu. Abakiranutsi nabo nk'uko Enoki yimuriwe mu ijuru ngo adapfa, niko abakiranutsi bazimurirwa mu isi itararimburwa n'umuriro. Haleluya. Enoki batubwiye ko niwe cyitegererezo. Nk'uko Enoki yimuriwe mu ijuru mbere y'umwuzure, niko abakiranutsi bazimurirwa mu ijuru mbere y'iki? Mbere yuko isi irimburwa n'umuriro. Njyewe nizera Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi nk'uko byanditswe. Nshingiye ku magambo twizeye aratwereka ko urugero rwo gukiranuka tugomba kuba turi nk'urwa Enoki. Iyi si yacu irimo irangirika. None focus yanjye igomba kuba iyihe? Intumbero yanjye igomba kuba iyihe? Ntabwo ngomba gutinzwa ku bintu bitagenda neza biri kuba mu itorero. Ntabwo icyo ari cyo Enoki yatindagaho. Ntabwo atinda ku bintu bitagenda neza muri politike zo mu isi. Icyo Enoki yatindagaho. Mwumve ikintu Enoki yatindagaho. Ariko nka Enoki abantu bazashakashaka ubutungane bw'umutima. Enoki yasengeraga umutima we. Kabiri, no gukomeza ubushake bw'Imana, aricyo twabonye kumvira amategeko y'Imana kugeza ubwo bazerekana ishusho ya Kristo. Enoki yahoraga yibaza ngo ni gute nakora kugira ngo ngaragaze ishusho ya Kristo. Mbega ukuntu abantu bari gutinda ku bintu bikorerwa mu isi, ibintu bibi bitagenda neza mu itorero, ibintu bibi, ariko ntibatinde ku bintu by'umutima wabo. Nka Enoki tugomba kubaho imibereho isenga ishakashaka ubutungane bw'umutima. Enoki ngo yarakoraga cyane, ariko akagira amasaha yo kwiyufura akajya gusenga kugira ngo ubutungane bw'umutima bugerweho. Yarakoraga cyane. Twabonye ko kugendana n'Imana bisobanuye kureka akazi. Yarakoraga akazi ariko akagenza gute? Agasenga. Nyuma yo gusenga
uku gusenga nuko mubashe kumvira amategeko y'Imana. Nshuti z'Imana, Imana idufashe umutima wacu, amagambo yacu, ibiganiro byacu bibe mu ijuru. Kabiri, nubwo mu isi ibintu bigaragara nkaho bitagenda neza, Imana dufashe kugira ngo mu mutima wacu natwe dushakashaka ubutungane bw'umutima. Nicyo nagusabira muri kano kanya, ngusabira kugira ngo we gutinda ku birangaza Satani yashyize mu isi, ahubwo utinde cyane kukwibaza ngo mbese ni gute umutima wanjye nawusengera, mbese ni gute nagaragaza ishusho ya Kristo, mbese ni gute nanjye Kristo yazaza agasanga ngendera mu mategeko y'uburyo bungana iki bwose. Imana idufashe, niba ufashe icyo cyemezo, niba utari waragifashe wumva wicaga amategeko y'Imana, utangire urugendo. Niba utari ufite isezerano n'Imana, ugera isezerano n'Imana ariko kumvira amategeko y'Imana. Niba wangaga umwuka w'ubuhanuzi, umenye ko ibyanditse mu mwuka w'ubuhanuzi nta yindi nzira iri iruhande rw'iyo ngiyo. Niba utari ufite kwizera kuzima, ukaba watindaga ku byo mu isi bigaragara, ndakurarikira kugira ngo utangire kuremereza cyane bitagaragara, kuko ibigaragara byo bizasozanya n'isi. Imana duhane umugisha mu izina rya Yesu. Reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimiye cyane, izina ryawe riragwa icyubahiro. Tugushimiye yuko Enoki yakugaragaje ari mu isi. Biraduhamiriza yuko kukugaragaza bishoboka. Si uko dushyizeho urundi rufatiro rukuraho Kristo nk'urufatiro, ahubwo na Pawulo yaravuze ngo mugerekeranye mu cyanjye nk'uko nakigeze mu cya Kristo. Wabonye ko Enoki wavutse afite se na nyina akwiye kutubera urugero natwe rwo ko kukubaha bishoboka, natwe turavutse twambaye umubiri. Akenshi iyo twize ibyawe nk'urugero rwa Kristo, hari igihe tuvuga ngo Kristo yari Imana, bigatuma abantu batemera yuko urugero rwawe kurugeraho bishoboka. Ariko tubonye umugaragu wawe Enoki wari ufite se na nyina bafatika, ndetse banapfuye nk'uko natwe ababyeyi batubyaye bamwe bavuye mu mubiri. Tugushimiye yuko umuntu wambaye umubiri yashoboye kukumvira. Natwe turakwinginze kugira ngo ude kukumvira, ude kugendana nawe. Mana, nsabiye umugisha abantu bakuri iki cyigisho, Umwuka wera abakomereze mu cyemezo kizima bafatiye ubugingo bwabo, mu izina rya Yesu. Amen.